Aravutse Umukiza wese, aravutse wiyambuye ikamba akaza mu isi ngo abe incungu y'abanyabyaha. Noheli nziza ku Banyarwanda. Impundu rwose nizivuzwe iburasirazuba batera impundu, iburengerazuba batera impundu, amajyepfo yose batera impundu, amajyaruguru yose batera impundu, kuko aravutse uwo mwami w'abami. Noheli nziza ku isi hose. Ni iki cyatuma utishima? Waba wabaye ishima Imana, Imana yayo ni uwo mwana, umwana wayo yavutse none. Noheli nziza ku Banyarwanda. Ibaza ahantu yavukiye, iyo mu mafamu, iyo mu bashumbi. Ibaze yaza kuvukira i Rwanda, ubanza hariya yari kuvukira i Nyagatare. Gusa nyine aho yavukiye hose n'ubundi yavukiye isi, dore na n'ubu yavutse. Noheli nziza ku isi hose. Uzi ukuntu yavutse bigoye? Uzi ahantu yaryamye akivuka? Uzi urugero rwiza yatanze mu bantu? Kwicisha bugufi byo nta gihombo, uko bisa kose nitwishime. Noheli nziza ku isi hose. Maze rero bana bato, umwanya nk'uyu ni uwanyu. Nimwishime kandi munezerwe, muririmbe kandi muvuze impanda. Amajwi yanyu ni ingenzi, nimugaragaze uburere mwahawe. Noheli nziza ku bana bose. Dore Umucunguzi w'isi yaje none, ahageze ibibi birahunga. Nk'umuhuza w'ibyahungabanyaje kubohora imitima y'ibyahungabanyijwe n'ikibi cyiza kiganza iteka, maze dutarame muri we dutuje, dutaramire Imana n'abantu, u Rwanda rwose turusabire imigisha. Yimuye ikibi yimika icyiza, umwijima urahunga, urumuri ruraganza, agakiza karasagamba. Uwo mwami w'abami wimitswe n'Imana aza atanga umukiro udasaza, avubura isoko tuvomaho amagingo aya nta gutuza, tumukorere kugeza tumusanze. Noheli nziza ku isi yose. Ibaza umuntu waruhuye abarushye n'abaremerewe, akabambwa ku musaraba hagati y'ibisambo, agakunda acungura isi atitaye ku misimari yari buterwe inkoni, yari bukubitwe amacumu, yari buterwe ndetse n'ikamba ry'amahwa, byose akabirengaho akitangira abantu. Impamo y'Imana, urukundo ni urwa mbere. Njye nzi icyo nkusingiriza none, ibyiza byo ni imigisha utanga. Reka soze ngira icyo nkusaba Mwami, ndagusaba ngo ijwi ryanjye rigere kure, maze amahanga yose agusingize. Reka mpore ntora itsinzi imbere yawe, nawe umbonye aho uri hose, fasha dusingize Umwami w'abami. Noheli nziza ku isi hose. Mpagaze impinga ndeba hirya, ndeba hino, mu misozi no mu mataba, ndaho ndeba u Rwanda rwose. Mbega ibyishimo muri Rwanda ngo birabasaga! Umwaka mushya ku Banyarwanda.